n'umusore ubona ko yarakuze aryamye hasa garamye yambaye ibirenge urabona ko umwenda wo hejuru wazamutse indiragaragara yambaye ipantaro y'ikoboyi urabona ko yamanutse gato cyane ku buryo umwambaro w'imbere ugaragara gusa igice gito n'ahandi yakomeretse ndetse niwanamenya ko aricyo yabaye utabonye amaraso yatembye agana ku ntugu aturuka munsi y'umutwe bigaragaza ko yakomeretse mu mutwe inyuma aho yagwiriye n'umusore utarufite byinshi akora uretse gusaba gutwaza abantu ndetse no kuyobora imodoka z'ababaga baje guha hafi yaha yaguye ndetse akaba yanahirirwaga kugira ngo ziparike nk'uko bamwe mu bamubonaga ndetse kenshi banakoranaga babitangarije BTN TV njyewe nitwa Habimana Venuste ndi umuzamu wahanga uyu musore Karangwa uramuzi cyane aba hano naje musanga hano akazi yari afite yajyaga asaba abantu ibiceri agatanga n'amaparikingi bamuhaye ibiceri akaba ari byo ajya kunywa inzoga ariko nta kazi yari afite aho yageraga yanyweye yaryamagaho yagera ku nzu itagira umuzamu uburyo bwo kwiregura bwa leta bamubwira urakora icyo aho ati ndi umuzamu hano yapakishaga imodoka angana umuntu nawe umuntu umuzi abashakisha nyine imibereho bacisha imodoka yabonye ibirayi nyine akabaho gutyo mu buzima busanzwe yaba umuntu wishakira imibereho ibirakabo ufasha abantu genda mbese yakoraga ibintu by'ibiraka nk'uko bimeze ubusanzwe yabaga hehe yari afite umuryango byari bimeze afite umuryango yazaga gushaka ubuzima ku gatandatu agataha akajya mu rugo wabo hariya Amakuru y'urupfu rwa Karangwa Marc yamenyekanye ahagana ku isa 11 za mu gitondo habaho kumenyesha inzego z'ubuyobozi bamwe mu babanaga nawe bya hafi bavuze ko nyakwigendera yazize inzoga yanywaga zirenze urugero kuko yananywaga uducupa dutatu tw'izo bita ibyuma cyangwa se izo mu bwoko bwa gin ingunga imwe ndetse ibi byose akanabikora atigeze anagira icyo ashyira mu nda namaze kubibona mpamagara ubuyobozi ndabamenyesha wabibonye ryari wamubonye ryari saa 11 za mu gitondo ye mbimenye n'ahangaho mbiriye mu rugo ndi ejo twari kumwe ari muzima birirwa nuko bisanzwe amasaha yo gutaha umwe ajya kwicumba aho ndajya ndajya yawugiraga ko yajyaga ataha buri wa gatandatu yatahaga he yari yarambwiye ngo ataha mu cyuga mu cyuga mu cyuga mu cyuga cya jari inzoga yanywa guvuga zari zo mu buhe bwo kuko wumva n'akazi yakoraga gatamuhaga amafaranga menshi afatika ariko tumuzi anywa inzoga nyinshi zirengeje mu rugero twumvise ko ejo yiriwe yasinze anywera inzoga hano yanywereye n'inzoga mu gakinji niyo yarari nijoro ubwo aya makuru yamenyekanaga inzego zitandukanye z'umutekano wabonaga zihari ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge Murekatete Patrice kugeza ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB nyuma yo gupima umurambo ndetse no gufata ibimenyetso byakozwe na RIB polisi ikaba yahise ijyana umurambo wa nyakwigendera ku Kacyiru muri laboratwari y'u Rwanda y'ibimenyetso bya gihanga byifashishwa mu butabera kugira ngo ukorerwe isuzuma bamwe mu baturage bagane na BTN TV bakaba bavuze ko usanga izi nzoga abenshi bazinywa nta mabwiriza basomye abandi bakanywa izi nzoga zo mu bwoko bwa gin batanariye ibyo bafata nk'ubwiyahuzi ndetse no kwiyangiriza ubuzima kugira ngo umare ingufu eshatu tupe ntiyajyaga nta kintu wari wazinywa eshatu ku munsi ntabwo rero byawe ngo ubibwire cyane ntabwo rero byawe Ibarushimwe biwe Kikeve Christian BTN TV i Kigali njyewe nitwa Habimana Venuste ndi umuzamu wahanga uyu musore Karangwa uramuzi cyane aba hano naje musanga hano ariko tumuzi anywa inzoga nyinshi zirengeje mu rugero twumvise ko ejo yiriwe yasinze anywera inzoga hano yanywereye n'inzoga mu gakinji niyo yarari nijoro n'ayo makuru nzi namaze kubibona mpamagara ubuyobozi ndabamenyesha wabibonye ryari wamubonye ryari saa 11 za mu gitondo hanyuma yabaga kuri museka yakoreraga kahe kazi akazi yari afite
yajyaga asaba abantu ibiceri agatanga n'amaparikingi bamuhaye ibiceri akaba ari byo ajya kunywa inzoga ariko nta kazi yari afite aho yageraga yanyweye yaryamagaho yagera ku nzu itagira umuzamu uburyo bwo kwiregura bwa leta bamubwira urakora icyaho ati ndi umuzamu hano njye mbimenye none ahangaho mbwiriye mu rugo ubundi ejo twari kumwe ari muzima birwana nk'uko bisanzwe amasaha yo gutahamo ajya ku icumba aho ndajya ndajya inzoga yanywa kuvuga zari zo mu buhe bwoko kuko wumva n'akazi yakoraga agatamuhaga amafaranga menshi afatika yapakishaga imodoka angana umuntu nawe muto muzi abashakisha nyine imibereho apakisha imodoka yabonye ibirayi nyine akabaho gutyo mu buzima busanzwe yaba umuntu wishakira imibereho ibiraka ufasha abantu genda mbese yakoraga ibintu by'ibiraka nk'uko bimeze ubusanzwe yabaga hehe yari afite umuryango byari bimeze afite umuryango yazaga gushaka ubuzima ku gataratu agataha akajya mu rugo wabo hariya jari uwa mbere hanyuma uwo muryango uvuga yari afite umugore n'abana cyangwa ni iwabo n'abavandimwe yawugiraga ko yajyaga ataha buri wa gatandatu yatahaga hehe yarambwiye ngo ataha mu cyuga mu cyuga cya jari ni urubanza rwabanjirijwe n'impaka zaturutse ku kuba Prince Kid yinjiye mu rukiko adafite umwe mu bamwunganiraga mu mategeko kuko yagombaga kunganirwa na babiri gusa nyuma y'izo mpaka yaje guhabwa igihe kingana n'isaha imwe kugira ngo hategerezwe umunyamategeko isaha ine n'iminota itandatu nibwo inteko iburanisha yongeye kwinjira mu cyumba cy'iburanisha icyakora n'ubundi umunyamategeko wunganira Prince Kid yari atarabasha kugera mu cyumba cy'iburanisha gusa bitandukanye na mbere yemeye kuburana abwira abacamanza ko agiye kuba atangiye bityo umwunganira mu mategeko wa kabiri naba ahageze araza gufatira aho bigereye mu gihe umucamanza yari yiteguye gutangiza iburanisha ubushinjacyaha bwasabye ijambo busaba ko urubanza rwashyirwa mu muhezo ku nyungu z'abakorewe ibyaha ndetse n'abatangabuhamya turasaba urukiko ko iburanisha ryagera mu muhezo bitewe n'uko ubushinjacyaha busanga mu gihe iburanisha ryagera mu muhezo byabangamira umutekano cyangwa imico ibonezamukura by'abatangabuhamya bari mu rubanza ndetse n'abahohotewe Ishimwe Dieudonne yamaganiye kure icyifuzo cy'ubushinjacyaha amya ko nta mpamvu bufite zo gusaba ko urubanza rubera mu muhezo kuko bwahaye buri wese ufite aho ahuriye n'urubanza kode ku buryo arizo zakoreshwa aho kuba bakoresha amazina n'imyirondoro yabo avuga ko yakabaye ari busaba kuburanira mu muhezo kuko ari we wenyine utarahishiwe imyirondoro ikindi agaragaza ko ntacyo bimaze kuburanira mu muhezo mu gihe n'ubundi isomwa ry'urubanza rizabera mu ruhame nk'uko byanagenze mu manza zabanje ndetse yemeza ko kuburanira mu muhezo byaremye ibihuha hari impamvu zituma umuhezo ubaho banazitanze mu buryo bugaragara ariko icyo twashaka kubabwira ni uko kugeza isaha bo ubwabo mu bushinjacyaha bafashe intambwe buri muntu wese batekereza ko yagira ikibazo cyangwa se ubuzima bwe bwite bukorwaho n'uru rubanza nyakubahwa perezida w'urukiko bamuhaye kode nta nubwo bamuhaye kode gusa n'umwaka batekereza ko dushobora kuba twarahuriyemo nawe ubwabo bawuhaye kode tukibaza impamvu batekereza na none umuhezo kubera ko impungenge bagaragaza guhera muri gahunda y'ifunga rifungurwa cyangwa se mu rubanza rw'ifunga rifungurwa kuri ubu ngubu yarakemutse bya kabiri ubundi ubushinjacyaha ntekereza ko atari bwo bwagakwiye gusaba umuhezo ubundi umuhezo wagakwiye kuwusabwa nanjye kubera ko mu bantu bose bari muri uru rubanza bikora ku buzima bwabo bwite ni njye njyenyine udafite kode ariko njyewe niteguye kuburana mu ruhame nta gikwiye guhishwa abanyarwanda cyangwa se nta gikwiye guhishwa uruhame ruri hano kubera ko abarebwa n'iki cyaha bafite kode ni njye utayifite cyane cyane ko njyewe nshingiye ku mpamvu zatanze njyewe ubwanjye nemera gufesinga izo challenge kandi noneho nkanavuga yuko ntabwo nari umwenjeniye ntabwo nari umufinansiye ngo nkeke ko ibyaha bijyanye na ubuzima bwanjye bwahuraga n'abakobwa umunsi ku munsi
bivuga ngo rero nuwashakunda irahitaka nta handi yaje sibyo kubakoka ibyo rero niteguye gutese icyakabi icyagatatu navuga ibyo bwandeze byose buri muturage wose uri hana arabizi babishyize ku Rwanda baranarenga noneho nibyo bagomba kuzanira urukiko ari byo bimenyetso babishyize ku Rwanda nta kimenyetso na kimwe kiri muri no indictment umuntu wicaye hana atazi bivuga ngo ibyawo byose byagiye ku Rwanda ni iki mfite ubushinga cyaha butifuza ko abanyarwanda bamenya cyangwa se kuba abakurikira urubanza bamenya cyatuma urubanza rujya mu muhezo mu gihe bo ibyo bashinjwe byose biri hanze ariko icyo nshaka kwerekana aha ngaha hari abakobwa hari ababyeyi bohereje abana mu irushanwa rya Miss Rwanda bakeneye kumenya ukuri kw'ibyavuye mu iperereza bikireya bwa burere mbonezo mfura bavuga mu gihe ubanza bwa rubereye mu ruhame bakamenya ukuri kw'ibyabaye kurusha uko bagenda batekereza yuko bitewe n'uko batazi ibiri kuvugwa ariko wajyane n'ibyavuzwe mu byavuzwe n'ubushinjacyaha abantu bakagaragaza ko abana b'abakobwa bagiye mu isomero rya Miss Rwanda ngo bahohotewe banatangaga ruswa izo mbonezabupfura rero nyakubahwa nasabaga yuko byabera mu ruhame kugira ngo babashe kubona ibyo bintu koko bitigeze bibaho gushyira urubanza mu muhezo ni ugukireba ibibuga Monsieur le Président, kuba uyu munsi rero ubushinjacyaha bwakongera bukagaruka imbere y'urukiko busaba yuko byakomeza kubera mu muhezo twese yuko tubibona kuko ibi turabivuga dushingiye kuki turabivuga dushingiye uburenganzira aho twunganira afite bwo kubona ubutabera ubutabera buboneye kandi bugendeye ku mahame agenwa n'ubutabera ubushinjacyaha bwasubiranye ijambo bugaragaza ko kode zatanzwe zihisha imyirondoro y'abaregwa bazishyize muri dosiye yabo ariko kuko bagiye kuburana mu mizi bazakomoza no kuri dosiye y'ubugenzacyaha kandi yo itigeze iha kode abayirimo nyuma yo kumva impande zombi umucamanza yafashe icyemezo cyo gushyira iburanisha mu muhezo asaba abari mu cyumba cy'iburanisha gusohokamo urubanza rugakomeza Ishimwe Diedona akurikiranywe ibyaha by'ihotera rishingiye ku gitsina bikekwa ko yakoreye bamwe mu bakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda amaze igihe ategura akaba ashinjwa ibyaha bitatu birimo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato gusaba cyangwa gukoresha ishimisha mu birishingiye ku gitsina ndetse no guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina Ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV I Kigali